Mbabarira kamwe konyine, Benda atarangije. Vuba, telefone itarazi. Yego chéri. Mubaze. Mbabara ye baba we, mbabara, reka njye mvuga vuba vuba mbanguranye. None se Benda, ababyinnyi baragira bati: "Benda ntabwo tukubaramo, nturimo." Iyo ni Mu ba saga. MC ati: "Benda ntabwo biri buvemo." Mu ba DJ wese gucize. Nayo yakwihakanye. We ndi iki? Nakwihakanye Nario, uretse gato, uretse Benda gato. mumureke Benda ararushya. Utinga Nario yavuze Ninde ko wavuze ko utari Benda umu arushye, ko muri kumuruhisha? Ese waretse nkasubiza? Yego. Uretse gato. Uramureke. Papa kamaze Yisubire. Nkubwire, uretse gato, niyo nshaka kugira ngo amazina acike. Nguyu Nario mu magambo ye yivugiye ko utari umu MC. Yego. Nguyu Divine, niyo mpamvu namuzamuye, yavuze ko utari umubyinnyi. Ngiye muzi nka DJ Benda. Uretse gato. Muzi nka ugende MC. gake. Fata, Buriyane wimbeshyera nguyu ndi hano. Ndakwiyamye. Uretse gato. Ndakwiyamye, yavuze yuko bamuriye amafaranga y'ubu DJ, yavuze ko Genda gake, bayamuriye. genda gake. Ntunangeho ingero. Sawa, sawa. Genda gake, genda gake. Ntunangeho ingero. Mwikwigira indyarya, Benda. Ntabwo njye ndi iryarya, Benda. Ntabwo Benda, njyewe ntabwo Genda gake, nta Buriya. n'uracuranga ndi Buriya. kumwumva. Benda, njye ntabwo uracuranga ndi Kuko kukumva. wavuze ko atari Akora umu DJ. practice nkabibona, uretse akora practice nkabibona, ariko nawe ubwawe uvuze yuko bakuriye amafaranga y'ubu DJ batakwigishije. Uretse gato, uretse Ijya mu babyinnyi no mu wagabanyije umunwa wawe, wagabanyije umunwa, madamu Benda. Madamu Ratanyuze ni bene wanyu. Muke wa mugore we. Kagorame ye baba we. Garamfure. Kara. Garamfure Buriya. Oui, yego. Kakubwe n'umuri. Kuba reka nsezere. Mbere yo gusezera, Benda. Benda uri Muri igiki? MC Nario, uretse gato, MC Nario ati ntabwo Benda ari umu MC. Yita DJ Benda. Uretse gato, genda gake, genda gake. Buriyana ati reka da, ntabwo ari Mana umu DJ. wimbeshyera. Divine ati ntabwo ari umubyinnyi. Godfather, Bose ntukaze bari hano kwa- kuri pano. Benda Shiraho ntabwo- umuco. Mbabwire, reka mbasubize mu Basubirize magambo rimwe. Reka makeya. reka asubize mu ijambo rimwe. Mu magambo makeya. Uravuga amajambo atatu kuko ni batatu. Ni batatu, ndeka mbasubize Kandi icyarimwe uva bose. ngaha uvanga wamaze kwiyunga na Divine, nabyo ndashaka kubunga. Asa njyewe ntabwo, Godfather, nta kibazo mfitanye na Benda. Muragifitanye. Na Jojo Aceka aho ngaho, Divi, twarabikemuye. nta soni. Twarabice, twariyunze, man, niyo mpamvu. Nimusomane ndebe, nimusomane. Musomane. Mwah, mwah. Umva, twarabikemuye ibyo ngibyo. Ntabwo nshaka gusoza umwaka mfite ikibazo n'umuntu uwo ari we wese muri industry. Yegura. Muduhereze featuring muri Ibibazo kubyinana. bya Jojo na Divine twarabikemuye. Divine nijoro bambwiye ko yari yavuze kuri live kuri umukomedi. Nta Ariko kibazo, njyewe nta live nari kibazo. nyiriho hehe? Nari nigiriye kubyina kwa Buju, natashye nani. Ceceka bato, mubaze tumubwirira. Kwa Buju niho wabivugiye, kwa Buju niho wabivugiye. Bwanyumvira. Mureke mvuga, ariko buriya akoze buriya. Ariko Brian waretse Benda akavuga. Brian. Brian wabaye Benda, go ahead. Icyo mumbona cyo mwese uko muri batatu, ubwo nicyo ndi. Amahoro y'Imana akomeza abantu inama. Urakoze cyane. Ugususuruje gwiki? Ko ari umukomedi. Ariko Brian uzi ko arumiwe. Mbese urabona atari umukomediye ya? Ndapfuye. Mutapinge, mutapinge, mukore kuri goro. None nakora iki ko gifata ko nzabahereza ibiryoshye nk'imineke? So Nario, MC Nario, reka tukugarukeho. Umva, nanjye ndabashimiye, reka nanjye niyanure njye.